bansabye kugira icyo mvuga ku bintu byabanjirije izo jenoside twavuze, nka bimwe abanyarwanda bavuga ngo bijya gucika bica amarenga. Mbese hari ibintu koko byacaga amarenga, bamwe tukayumva abandi ntituyumve, kuko hari ikibazo. Ibintu bica amarenga burya hari igihe ubona ko byacaga amarenga nyuma, ariko mu gihe biri wowe bigucira amarenga ku kanya utabiruzi. Ikindi cyo, hari igihe ibica amarenga mabi tutabibona kimwe, tunafite uburyo bumwe bwo kumva ibintu. Ushobora kubona ibintu ntiturashize, undi atari ko nawe urakabye, ntabwo rero tubibona rimwe. Bityo rero n'ibyo ndi buvuge uno munsi simpamya ko buri wese ari bubyumve kimwe, ko byari ibintu wenda bikomeye. Niyo mpamvu ngira ngo iki kiganiro icya mbere cy'ibyo ndi buvuge ni ibintu nanjye nabaga mbyumva mpari, ariko hari n'abandi babyumvaga bakanabyandika. Ari nk'umuntu witwa Musangafura, hano hari ibintu nakoze kiya kintu mu nyigishaje cy'ikidosiye kinini, ni akazi nakoze muri 1989 aho nabajijwe naho batese bati ibi bintu byaje hari cyagaragaza ko bizaza. Ni akazi nari nasabwe ndagakora. Naragiye nsubira mu binyamakuru ndabireba ibya opposition, kuko abako jenoside icyo gihe hariho ababinsabaga bariho bashaka gucubanza kuri jenoside rwa rukiko ya mpuzamahanga rwa Arusha. Abari barafashwe bari abantu bo muri MRND-CDR. Bityo rero ntabwo presse yose nayirebyemo, yewe niya MRND-CDR yariyo kangura, ariko ndeba na presse ya opposition, kuko niba hari ibintu byo bica amarenga, abantu ba mbere babyumva ko byo bica amarenga nabumva babangamiwe, bavuga bati ibintu bishobora kuduhitana. Nagiye muri presse ya opposition, hari za presse nyinshi cyane, hari za Rwanda Rushya, hari za Kanguka, hari za Kizose, ariko hari ibinyamakuru byegereye amashyaka anyuranye yo muri opposition. Burya ishyaka ryari rifite ibinyamakuru byinshi, yari ishyaka rya MDR. Icya mbere kikaba cyari Isibo, yuriya muntu mubona Musangafura, kuko yaraproduzaga cyane rwose ibinyamakuru byasohokaga. Kandi rero za fezi hari aho ngaho. Uyu munsi mwarisha aha ngaha abwira abo muri MRND-CDR, uyu munsi mwaratwitse ni byinshi, ntabwo byose ndi birondore muri kino kiganiro, kereka dufite umunsi wose. Hari n'ibindi binyamakuru byari bibagamiye kuri za kuri MDR, hari Isibo, hari Le Messager, Intumwa, hari n'ibindi byari nka bitandatu. MDR niyo ari ikiza cyane ku nyamakuru. PSD igasa n'ikurikira, ariko ntabwo byari byinshi mu by'ukuri. Hari icyitwa Le Soleil na La Griffe Janje cyandikaga mu Gifaransa, hari bya PR, kizwe cyari Rushyashya nayo yarandikaga, ariko ntabwo ari ifite production régulière nk'iya Isibo. Hari icyitwa Le Flambeau, wasanga cyegereye cyane FPR kurusha uko cyegereye PR, ariko rimwe na rimwe kubitandukanya ntabwo byari byoroshye. Mu yandi magambo rero, iyo ureba utaba abantu mbese baratatse isi ntiyumva, cyangwa baratatse abanyarwanda bandi ntibumva. Nagiye kureba muri ibyo binyamakuru mbirungurukamo, ngenda ndeba umwaka ku wundi muri ya myaka ine cyane 1991, 92, 93 n'94. Gusa rero uyu munsi ntabwo twavuga ngo twibaze gusa kuri iyo myaka maze kuvuga. Mbese mbere ya 90, kuko abantu bose ngo byose ngo byazanywe n'intambara y'abamusonera bari. Uyu munsi ni rugari umunsi wo kwibuka, ni n'umunsi wo kugira ngo twibuka abacu, ariko si n'umunsi wo kubara cyane. Reka tunavuge ibintu tubibuka neza, twibuka uko babagaho neza mbere ya byose, kugira ngo tutabakrispe ngo tujye mu gushindanya. Twumvire gatoya Pastor uriya umujene Ildefonse yavuze ko ushobora kubabarira nta no gusabya imbabazi. Bityo rero muri aka kanya ko kwibuka koko
tukumvire rugari tugira ibe yo kugira imbabazi ntibiye kugira gutangira kuvuga uti harya uyu muntu arihe ngo njye kumureba uyu munsi. Ese mbere ya 90 FPR itaratera hariho ibintu bica amarenga? Hari ikintu muri twibukiranye kuko mwese murabizi muri 82 ikibeho hari abakobwa babonekewe, hari n'abahungu babonekewe. Dukunda kuvuga ibyo abakobwa babonekewe, ubu noneho byanabaye ibintu officiel, noneho bamwe kuri batatu. Kiliziya Gatolika yarabyemeye ko ayo mubonekerwa ariyo, ndetse na Kibeho iba ahantu ha perenage hemewe na Kiliziya Gatolika. Niko byagenze, ariko icyo gihe byarabaga abantu bakajya benshi cyane ku bwinshi cyane. Ikibeho ni kuri kilometero, ku batazi geography mu Rwanda wa jeune, ni kuri kilometero 30 z'Ibutare, z'umujyi wa Butare, ariko ni muri Gikongoro y'icyo gihe kuko byarahindutse byose. Ni muri Gikongoro ahantu mu karere kitwa Nyaruguru. Aho rero Kibeho habaye amabonekerwa, habaye masakre nyuma ejo bundi bamwe turaza kwibuka kuri 22 z'ukwa 4 1995 bahamarira abahutu. Ariko mbere yo kuhamarira abahutu bari bahamarira abatutsi. Ikindi cyo hari habaye amabonekerwa. Muri ayo mabonekerwa ari muri 82 ukwezi banza rukwa 9. Muri 42 Bikira Mariya yaje arira. Kuko Bikira Mariya ngo uko yabonekerwaga abantu ubu byarendewe, uko yabonekerwaga abantu abitwa ba Alfonsina mu Mureke ndo bariko bitwaga, n'abitwa ba Marie Claire Mukanganga hari nundi wa gatatu wende nzira yanza musingonga batatu, ariko mu by'ukuri bari 8. Ariko hemejwe Kiliziya Gatolika yemejwe batatu ko ibintu byaba ari byo serieux. Abo bose rero wabonekewe uwo munsi akabona Bikira Mariya ariho arira nawe akava muri koma, ni uwitwa Alfonsina yarabona Bikira Mariya ngo yazaga asa ari umwiraburakazi, yambaye kumwe abamure ko ari umwiraburakazi bakamudekeva. Nuko araza aramubwira ati mupfukame musenge, muri iki gihugu hagiye kumeneka amaraso. Hagiye kumeneka amaraso menshi cyane atarigeze abaho. Niko Alfonsina mu Mureke yavuze. Abantu baraje babitubwira. Aho narindi namwe mwarabyumvise. Ese umuntu yayifata ko cyari ijuru ryariho rica amarenga? Nkanjye Ngarambe rwose rwari urwenya. Mubwiza ukuri. Nayifataga nk'urwenya, ntavuga nti bafite ibyo bajya kurangarira, sinigeze nahagera. Kandi si kuri iwacu. Si kuri yaho nigaga icyo gihe, amashuri narangiye ariko si kuri yaho mvuka. Ni kuri kilometero 30 nari mfite imodoka zihanjyana, nari mfite sinigeze njyayo. Nibyo bavuga navuga nti abantu batigiheye. Mu bajyaga hajyaga abantu bakomeye, bamwe na bamwe cyane cyane abadamu burya nibo bakunda bene ibyo bijya gusa no kuraguza. Na madamu Habyarimana yajyagayo. Bikaza bakabitubwira bati turashize ibintu bije. Urumva naho bihure n'inkotanyi muri 82. Iyo 82 niwo mwaka n'impunzi za Uganda zahunze naho. Ayo nayo wenda yari amarenga kubazi kureba, wenda wo muri sa service urasenya. Ayo nkatwe sinzi nkiko aho wari uri niba ziriya mpunzi urabonaga ko turi muri danger kubera izo mpunzi, ntabwo wabonaga FPR ko bizavamo ba Kagame na ba Kayumba n'abandi bakaza intambara, siko twari tubiruza. Havuga ngo butirukanye tukavuga tutubute n'umuntu wanga abanyarwanda. Umuntu wanga abanyarwanda, ndetse ku buryo na Museveni aje mu by'ukuri twumvaga twikundiye Museveni cyane cyane ko yavugaga ikinyarwanda, tukavuga tuti ni wacu. Tutazi ko murumva rero marenga. Kandi rero nkuko mujye mubyumva tubivuga kuri radio yacu Ishakwe, yarafashijwe imbunda byakorerwaga mu Rwanda hariya, yazaga no mu Rwanda. Icyo gihe nta wamubona ati umuntu azatumara ngo yamuniga. Atumwe 42 hari amarenga. Ese twari na nyirayo Habyarimana wari umwegeye wakoraga, simpamya ko yaza kumenya ko bizagenda, yari kumufasha nkuko yamufashije nkuko tujya tubivuga twerekana danda zafe. Usubiremo rero amarenga ntiyacibwa abahari siko bayabonekemo. Hari ababibona hatabitabibona. Twavuze rero iyo mabonekerwa
yaje abantu bati turashize, bati mwicare mupfuka musenge, baradusanga dusenge cyane ngo yashapu ibo bari kubabizi ibo bari barabitubwira bamwe, inkiko sinzi niba warasenze ntiwanahindutse nuko turabibwirwa ntitwabyemera, ariko babyemeraga barabyemeraga bamwe. None ubwo rero tuve muri ubwo turi mu ntangiriro za 80, Museveni araje atsinze muri 86. Ese hari ugeze wumva ko ari ibintu bibi cyane bigiye kutubaho? Mumbwire. Twari twijimye ahubwo umuntu bavuga ikinyarwanda bene wacu. Museveni akaza azana i Butare, aza kohera Habyarimana Butare, avuga ati hari abavuga ngo nzabatera kandi sinzabatera. Ntabwo se twabyemeye. Urumva hari ibintu byinshi bica amarenga, ariko ntabwo twayumvaga kuko amarenga nsubiremo, amarenga biterwa na menace. Hari ikintu gishobora kuza hano wowe ukahita ugira gutya ukacyumva, ariko abandi basigaye bati waba umunyabwoba. Yose byacaga amarenga kuri bamwe, ntabwo byaciraga abandi. Ubwo tugeze noneho muri za 80, wenda dufate ko mfite byinshi, dufate za 89, ndako dusubira inyuma gatoya. Hari ibibazo by'ubukungu za 84 na 4 na 6, 8 n'umunani byari bigaragaraga cyane. Tujya tuvuga kuri ari itambuka ibibazo by'ubukungu kwisha harya muri ibibazo biki nuko njye nuko noneho tugaruke gatoya inyuma, tugusubire gatoya inyuma. Ibibazo by'ubukungu nkagiye mu economist rero nabonaga bikomeye. Haragiye Habyarimana rwose narabibonye icyo gihe, je nabyakiriye amarenga ndayumva, mpita nfa no muri leta ye 86 nahise nsezera. Gusezera byari leta presidentielle, ndamwandikira Habyarimana aransinya ndagenda bwiza n'ubumbonye uko ndagenda. Ibyo byakiriye amarenga ndayabona ko naseze ku bushake, biza disponibilité pour motif ko bratata nahamye mu Rwanda, nta mpamvu zo kuvamo, nta nubwo nabonaga ko ari ikintu kibi, nabuze ahubwo nari nishimye. Ajustement structurel nayisomaga neza bigiye kuba mvuga ko yego iyo wemeye programme d'ajustement structurel wo watsinzwe. Burya ni burya nzagenda migarukaho, nagiye mbisobanura abagiye bareba ibyo nandika ku mbuga za internet. 2020 burya na ajustement structurel nayo nagenda natakiriya 2020 kuko hari ibyo nari narabonye byo no Afrika bikayigira uko yabaye, ndetse n'u Rwanda rurimo. Iriya ajustement structurel burya ni ikintu très dangereux. Pouvoir yemeye kenshi yita, kandi rero pouvoir ijya kuyemera ari uko yarembye. Kwemera basi mu nkoresho by'umushaka biya bya formalite ni cyose ukagukoresha nyine ibintu biguhamba mu byukuri. Ariko rero ubuze uko agira nyine yemera. Ajustement structurel yatangiye muri icyo gihe, nkajye nabisomaga nkabona hanjye Imana aragiye. Ariko ese era amarenga okay, kugenda ko guhinduka kw'ingoma igihe nari byishimiye, nari byishimiye. Sinabibonaga ko harimo ibimwica cyangwa se nanjye bishobora kuba, kuko ushobora kugenda ukagenda rwiza rwose nk'abandi ukagenda. Ariko ayo ari amarenga se hagije kugira ngo ngire ubwoba, nge ntabwo nari mfite. Nabwo naragiye uko azagenda ntumbaze, sinari zizo za FPR ntabwo nari narazize. Haza inzara za Gikongoro aho 88 inkiko mujye munyibuza sinirigenyere. Inzara iraje, maze kuza iyo nzara Gikongoro, ubutegetsi kuko ahantu baba barimba ko igihugu kimeze neza, ko ubuhinzi bumeze neza, burya ntibemera ko n'inzara iriho isi cy'abaturage. Abantu rero muri za iwacu aho inkiko yayoboraga baza yaratarahebura inkiko hari inzara Imana, baza kujya ku Gikongoro ndetse banzana buhengeri gake. Hari inzara mu Rwanda, abantu rwose bariho bapfa ariko batayemera. Gusa rero umuntu yavuga ngo na amarenga yerekana ko igihugu kigiye korama, wavuga ati igihugu gifite ibibazo ariko n'ibisubizo birashoboka. Icyenda rero FPR yarateye FPR, bamwe bati turatunguwe, tujya twerekana ko tutatunguwe namba. Ariko rero uko byaje haza mwina akantu kakoba gatoya,
ariko haza ikintu gikomeye cyane cya joro ryo wa kane rishyirwa gatanu bafunga abo bitaga ibyitso ni ukuvuga abatutsi elite y'abatutsi ndetse na elite yo muri sud tujya tubivuga twavuze n'imibare ko ahubwo abahutu nibo bari benshi muri sud kurusha abatutsi donc barabafunze imibare imwe ivuga 8,000 kwa Musanga mfura bavuga 10,000 ariko byose byajyaga gukabakabaho ngaho bibikuriwe imibare ya diverge barabafunze ese yari amarenga kuri bamwe ishyano ryari riguye kuko ikibazo cyari gisanzwe cya regionalisme cyari gifashe n'intera nkanjye personnellement ifashe nk'ibintu bibi bishobora koreka igihugu yaho ngaho navuze niki kandi rero icyo gihe hari mu muzo w'amashyaka menshi naho tube nk'abasubiye inyuma gatoya muri 19 mu kwa gatandatu conference ya Rabor literati umuntu rero ari habwira abashefu de leta b'abanyafrika bari 37 bari Rabor aho ngaho ati rero ati mfasha ati tuzajya tuyiha igihugu gifungutse amarembo ya demokrasi ni kuvuga amashyaka menshi na separation za pouvoir sobanura bari abaperezida bose b'icyo gihe bubika umutwe umuntu witwa Habyarimana Juvenal kandi ubundi yarasanze ari umuntu nyine mu gentleman rwose utajya muri ibyo byo guhangana ahaguruka arakara biri muri Jeune Afrique ngari bitano bahana nimero zayo aravuga ati mudufata nk'abana timuradusuzugwa yemwe abazungu mwe nuko aravuga biri muri Jeune Afrique nabahana nimero zayo se nta mwanya wabyo biko uzabishaka zayo tuzenda tuzana kuri radio noneho Habyarimana rwose biramurakaza cyane yari kuri Radio France imaze gufata iminota igahe nimubwi nuko amaze gufata ntuza ibyo ntawe wifashemo mu vesi nyavuze tegiye ku ouverture démocratique ariko kuri wenda hari ukuntu yumvaga harimo ibintu biriho biza bimeze nabi twebwe dukomeze noneho tujye muri iyo ntambara kuko yasizana na multipartisme izanye na multipartisme nyine iza sous forme yo matension ubutegetsi budashaka kuvaho bien sûr kuko gufungura amarembo no gutangira gupatakaza za pouvoir gutakaza imyanya imwe muri fongo ukayiha abanzi niko entre guillemets ibyo byose bizana amatension est-ce que byari bihagije kugira ngo twumve ko amakuba kwijuru rigiye kwikubita hasi oya kuko naho hari muri za Benin habaye byitwa conference nationale souveraine biraba aho turi mu myaka 90 muri bihe by'intambara ya FPR byari bibe muri Benin yatangiye no amashyaka aje muri 91 mu kwa karindwi yari amaze kwemerwa yose ahanganye na Habyarimana bikomeye kuko kubera cyane cyane iryo joro ryo kane cyo gatanu amashyaka yaje yakamije cyane rwose vaho nta kindi rukokoma uri tukubaze n'ibyo muri 73 hari ikintu cya tension est-ce que ibyo byari bihagije kugira ngo twumve yuko ibintu amakuba zaza mu mwambwira intambara irabaye turayitsinze turaririmbye muri 1990 noneho 91 muri janvier attaque ya Ruhengeri bafungura bari bakanyarengwe bafungura barizinde babiseruka pardon kanyarengwe yaraturutse ke bari babiseruka barizinde cyane na muvuna nyambo etc inkotanyi zirabajyana sibajyanye ariko ibyo byana hari n'abaturage zisha ibyo byamenyekanye nyuma ntabwo twabimenye tudusubita kuvuga ko bikira tension ntabwo nabyo byaciye amarenga cyane ariko kuri bamwe baravuze bati Habyarimana karamunaniye akazi ese bihagije kugira ngo umuntu avuge ati ijuru riraguye tuvuga ati okay iriya ni sheke imwe ariko ubuzima bwo gukomeza ariko bishe n'abaturage hagati aho ngaho bagogora harimo abagogoro bahise bamariyeho umujinya abagogoro muri hange ngo nibo barangiye izo nkotanyi nyine aho zagiye zinyura ziza kwataka Ruhengeri harimo abagogoro bishwe nabyo biduteranya n'amahanga za ministry ziraza afaya nako ibintu bya mama tata bo muri zade baraza bajya ku hari n'aba expert baje nuko bajya kuri terrain nabyo byonona isura cyane y'igihugu
gusa rero ibyo byari bihagije kugira ngo tuvuge ngo karabaye turashize. Yavuga ati okay, Habyarimana wenda biramwanduriza isura azanavaho, ariko u Rwanda ntabonaga ko ruzora amakaya kagira. Ubwo tugeze noneho muri za 1991 n'uva ari cyo kintu umuntu yavuga 92 habaye ibintu, habaye umuzi wa Sederi. Umuzi wa Sederi hari mu kwa gatatu iraza Sederi nyine iraza nyine zanarangaje iteye ubwoba cyane cyane iminasa abatutsi bikomeye. Ibinyamakuru nka Rwanda Rushya byaranditse bite turashize, bite haje Sederi ije imeze nabi. Na mbere hari discours ka Habyarimana yari yarakoze muri kongre idasanzwe yo kuvugurura MRND. Muri yo kongre idasanzwe discours nayo yaravuze iti inyenzi zaduteye muri za 60 ni nka ziriya. Abatutsi nk'abo muri za Rwanda Rushya batangiye bavuga ati turashize. Bati na discours ya Habyarimana ubundi MRND yari ishyaka rishyira imbere ubumwe n'amahoro. Bati none yakoze nete separation entre abatutsi n'abahutu. Ndetse kamera ndika tese muri uwo muzo w'amashyaka menshi aje atese ati dukurikije ya discours ya Habyarimana twebwe abatutsi tubaye bande. Harawe yanditse rwose ati ninde uzituragurira abatutsi, atemuderi ntibitayo ntabishaka ntibakeneye. Atemerende nayo Habyarimana yarabitweretse ejo muri ya discours ya renovation ya MD. Ibyo byose nka Kabe yabibonyemo amarenga, ariko si impamya yuko ariyo nkange nayabonyemo nkumva bihawe bikabije. Ariko we yabibonyemo amarenga cyo ati turashize. Barabyandika babitindaho abantu muri Rwanda Rushya bati turashize. Habyarimana ntadushaka. MRND ntidushaka, MDR ntidushaka, niyo nta nicyo tunapfana. MRND ntidushaka tubaye abandi. Bo amashyaka yarabaye. Nongere ndagenda bimwe n'imwe sura nyuma gato. Arabaye aba muri icyo kintu cya tension gishingiye ku moko. Eske hari kuba monekamo cyo kuvuga ngo abatutsi bazicwa. 92 Sederi raje izana noneho rangaje rwose itera ubwo bihahamura abatutsi cyane cyane. Ariko harimo n'ikibazo cya regionalisme nacyo cyari gikomeye byari bivanze, ariko ku batutsi byo byari ibindi. Kuko icyo bita gucana umuriro hagati y'abatutsi n'abahutu bashaka nyine ko biba clair. Inkotanyi zaduteye n'abatutsi, bityo rero abatutsi n'abahutu ntacyo bapfana. Bibeho byumvikane mariterane bakamartera abatutsi bakagira ubwoba. Bakabivuga muri ibyo binyamakuru by'abatutsi, ariko se abahutu bumvaga bizaba uko abatutsi uko ubwo bwoba bwabo bumeze sinabihamya. 93 umuntu yavuga ikintu kinini cyahabaye ngo habagamo hari ubwicanyi sinagenda bugira bwo bwose. Hari igihe intera hamwe zari zarabone n'amajuneze barwana bakica n'abaturage nabyo ari bihari. Ariko 93 tuvuge mu mpera zayo habaye signature yakoza ya Zarusha. Urumva ko bwo bundi bwagomba gushira tuti ibintu bigiye kuba mu mahoro. Ariko rero hari na tension n'ubwicanyi, harimo n'ubwicanyi bwa FPR ko twitiriraga MRND. FPR yazaga kikora ibyari ko ntabwo twabaga tubifata ko ari FPR yabikoze, twabimenye bitinze cyane. Ariko icyo gihe twumvaga ari intera hamwe zabikora ko zabaga zori bari ye tubatsembatsembe. Icyo kintu rero cyo kuvuga ngo tubatsembatsembe indirimbo zari kumagango yihangu abatari batoya batabibonye batazumvise bambaye ibintu gikodo n'iki cyose ye tubatsembatsembe ibyitso n'abatutsi. Eske byari bihagije kugira ngo abantu bavuge bati turashize? Abagira ubwoba bamwe baranahunze, ariko bose siko bahunze. Kugeza igihe habereyeho kwica Ndadaye muri Octobre 93. Ndadaye baramwishe. Harimo ataribonyemo ko ari signal ikomeye. Harimo abavuze bati karabaye kuko nabiri ya Sederi yirirwa ivuga noneho hari haje no kuza RTM nayo yari imaze kuvuka. Jean Paul iri kuri radio igira kirusha bene ibi byanditse. None abantu bati karabaye. Bati noneho rangaje ya Sederi yo kuvuga ko umututsi nta cyapfana n'umuhutu nta nubwo bashobora kumvikana na gatoya mu kintu cyari cyo cyose n'abanzi definitive. Abarundi
agatsiko k'abatutsi b'i Burundi karabyerekanye kishe Ndadaye watoye ku buryo bwa demokarasi. Radio rero iyi radio nayo yone maze kuvuga nayo rwose ahise bikama cyane, yabikama bizana andi matension, bizana ubwicanyi. Muri uwo mwaka bishe Gapyisi mu kwezi imbere yaho gato kwa gatanu, bishe Gapyisi umujyi wose warahagaze, byabaye tujya kumuhamba ku Gikongoro iwabo, yari Kigali yose y'abantu bifite bose bashiriye ku Gikongoro icyo gihe mu mvura nyinshi cyane, mwari muharaho ngaho, nacyo cyari ikintu kigaragara ko bimeze nabi. Ninde wari wamwishe? Twatekereza ko ari Habyarimana. Urumva rero ko byari byose bikaya tension, nta ni watekerezaga Inkotanyi icyo gihe, kuko abirirwa bavuga ati tubatsembatsembe niyo umuntu ahita agabona. Ese byari biciye barenga hagije kugira ngo twumve ko igihugu gishize, ariko byari biteye ubwoba kuko ahantu twagiye guhamba Gapyisi ku Kigeme, byari biteye ubwoba. Tugarukana mu mpera za 1990 urumva byose bagenda bishyuha, ariko byari bihagije zo kugira ngo abantu bari barimutse, kuko ibyo bintu byo kubyintera hamwe n'iki cyose za Gikondo baricaga za Gatenga, bica abantu bakabica, noneho abantu bakimuka bagahunga, donc harimo de déplacés intérieurs. 1993 nanone ngaruka inyuma gatoya, igitero cyo mu kwa kabiri cya FPR kimwe cya deprashije bari impunzi nyinshi miliyoni gatera, yes, tariki ya 8 z'ukwa kabiri, ngaruka inyuma gato, byari ishyano. Eske byari ishyano cyane cyane ku Banyabyumba, cyane cyane ku Banyaruhengeri. Eske byari bihagije kugira ngo twumve ko ibintu byagize, ariko byari biteye ubwoba nabyo. None tugere 1994, ndabona MC ariho amubwira ati gira vuba baturambiwe. Noneho tugeze 1994, hasinywa ko yakora darusha fe 93 Israel za iriya minuwari, tuti nta cyakorwa rwose, bari abazungu bahari, Ronira hari, abazungu barahari, abirema gatima baravuze bati bari abazungu barahari, abasirikare beza b'ababiligi uko bangana kose, n'ibimodoka n'amahelikopteri meza n'iki cyose, banambaye neza na badareye bose babize, tuti nta cyabaga, bamwe bibona gutyo. Rumva rero ko ayo marenga na perception yayo itari imwe kuri bose. 94 rero ikintu umuntu yavuga ni Fevrier akora zitajya muri amasezerano atajya muri yarusha, atajya muri application, hari tension nini cyane, harimo aho bica abantu hirya no hino, ariko byose tukabyitira MNDCDR, mu gihe harimo n'ibya IDMA yari bikora, ariko abirirwa bavuga ye tubatsembatsembe bakaba bifata. Icyo gihe muri climat tension bica Gatabazi. Ikindi kintu cyabaye grave, cyabaye très grave, bica Gatabazi. Yishwe nande? Mu binyamakuru bavuga bati aratumaze Habyarimana, muri ibyo binyamakuru bya opposition, aratumaze Habyarimana. Nta watekereje ko ari FPR na gato, yarimbaga rwose kavuga nayo ikazi karirana natwe. Eske wavuga ngo icyo gihe ngo twabona ko ijuru ritwikubiseho, twavuga taratumaze Habyarimana, ariko nabyo ugiye ko kumara yaba FPR yabiki cyose wese, ariko urumva ko abantu bavuga ko turashize, nawe witwa ibyitso n'abatutsi tufasoje nayo kuko baravuga tuzabamara babiririmba, n'ibyitso byumva n'abantu bo opposition, abo nabo baravuga ati turashize, ariko bakareba rero abazungu hari bati kamwe. Urumva ko iyo perception iba toujours ari relative. Ubwo none ndegiraguye hagati aho ngaho ho utarakutse umutima nuko atawugiraga. Bref, ngerageje kurezuma les différents moments, ngaruka nkora ku kintu kimwe. Ntabwo wese niba hateye ikintu kinakomeye, ntabwo twese tucyumva kimwe ngo rodanje tuyumve kimwe. Yewe no mu rugo hari igihe umugore ashobora kugira ubwoba, umugabo ati nawe akabya, kandi bari bizi, ushobora kwibeshya, ushobora cyangwa kwirema agatima, bityo ukagerageza niyo danje ukagera ku butegetsi danje kugira ngo ubashe gusinzira. Murakoze rero.